umurimo wa Yesu ku buzima bw'umuntu bw'uwo ari we wese. Icyo ni igitambo gifite equality ku muntu uwo ari we wese. Nkizwa n'igitambo cya Yesu cyo ku ruhande Imana yangeneye, nawe ukizwa n'icyawe kigipendinga ku buzima bwawe nimutarakizwa. Mu yandi magambo, iyo nkijijwe nkizwa n'igitambo cya Yesu, ariko nawe kuko nawe Yesu ari igitambo cy'abari mu isi bose, nawe kiragukiza. Kandi iyo ukijijwe n'ubu utwaye iby'uriya. Navuze mubwira mubwire ni ahari, ni niyo mpamvu twebwe kubera ko tubitekereza nk'abantu, turavuga tuti aba ni abarokore, tugahita ubuntu bw'Imana tukabuhita tukabuzengurutsa nko muri East Africa, twageza mu bihugu by'Abarabu tukabusimbutsa, ubuntu bwa Yesu tukabusimbutsa tukabwambukana i Burayi, tukavuga tuti hariya ho. Urumva no agakiza twebwe tugenda tukagenera abantu dukurikije amarangamutima yacu. Iyo tugeze kubo dukunda twumva tukabacunjumuriyeho, ubwo twahanga tukumva turiya bibe nk'agakeya, ariko si uko ku Mana. Twebwe iyo tuvuga urukundo rw'Imana, abantu benshi turutekereza nk'urukundo rw'abantu. Ntabwo namubwiye ni twebwe ntibirita ubukungu kumva uko Imana ivuga ngo aho mu Basilamu tuvuga tuti ni mu bihugu by'Abasilamu n'Abarabu. Ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo iki? Ni ukuvuga ngo aho ahubwo ahantu bimeze gutyo, aho ibyaha bigwiriye, ahubwo umuntu bugeze gute niho gusaga. Niyo utagize umutima w'Imana ushobora kugirira ishyari abantu bakijijwe, barukore niko bamera. Ariko igitambo cya Yesu cyatambiriwe wari mu isi hose ku buryo bungana. Yego. Ku buryo bureshya, ni equality. Ku buryo bureshya ari ababayeho n'abazabaho kugeza iteka ryose. Iyo nyijijwe mba nkonsomye pati y'igitambo cya Yesu kuri sayidi yanjye, wowe ikaba icyuzuye, nawe wakizwa ugasanga iracyapendinga. Niyo mpamvu agakiza ngo katwegereye kurusha igikiza. Urumva urukundo rw'Imana, urukundo rw'Imana rufite justice itangaje. Iyo ugize uwo mutima w'Imana rero, niho ijambo ry'Imana rivuga ngo mugire wa mutima uri muri Kristo Yesu. Yego. Agakiza Imana abantu baragiye bayishyira muri briefcase yabo. Ni ukuvuga ngo umuntu ayubakira akazu ayituzamo k'imyumvire ye, akavuga ati ntitumeze nk'abariya. Yego. Ntuze mubwira nti wumve imyumvire y'abantu. Iyo duciye ku rutorero rya ADEPR kuri church, ushobora guhita nsimbukira nubwo ntaza bari hasenga muzumu nkataraka, nagera hariya nakumva ari muri Gatolika, reka nabona nagera ku musigiti nabwo ntazuvuga nti hariya ugezemo ugatara kugasimbuka ngo wuzuye umwuka wera, nuko wumvise abantu muhuje imico n'amarangamutima, uranezerwa. Ariko Imana si uko nguko. Urumva Imana tuyitekereza mu marangamutima y'abantu, ahubwo urukundo rw'Imana rwo rurukundi. Nuko Imana yatabiriwe ibyaha byacu by'abari mu isi ngo tukiri abanyabyaha. Tukiri abanyabyaha Yesu yapfiriye abanyabyaha. Uwo mutima iyo ukonsomye, ba bandi utekereza, ahubwo umutima w'imbabazi uragufata. Ariko ushobora kurebera abantu mu myumvire, usanga Imana bayishyize mu myumvire yabo. Umuntu mwahura, ibyo twakoze twabikoze kera tukiri abana, ubu ntitwabikora. Abantu bose ubu ntitubarebera mu myizere. Nta muntu dukundana dukurikije imyizere, amasekuruza ijwi. Kubera yuko imbabazi z'Imana zifite ububasha n'ubushobozi burenze ibyo abantu tuvuga. Nuko none sinjya mvuga ngo tekereza ukuntu abantu bambonaga 2012 cyangwa 10.
y'imbabazi z'Imana zumvira imyumvire y'abari bari icyo gihe kuko bari bavuga ati buri muntu wese yakijwe aba yumvaga yakiza bahita badinayinga avuga ati ucise gezeyo ariko imbabazi z'Imana zo ntiziri uko 2010 na kangahe nisanga za mbabazi zikintegereje kugira ngo nkizwe nazo niyo mpamvu abari mu isi bose tubafitiye urukundo nk'urw'Imana yagize ite yabakunze niyo mpamvu dukwiye gukunda abantu none kugukunda ndi oblige kuko Imana yaragukunze itanga ubugingo bwayo ku bwawe ndinde se utagomba ahubwo kugukunda cyane n'umwami Yesu ariko niko yaratubwiye ngo mbahaye itegeko rishya itegeko rishya muze kugira ngo dukundane nk'uko yadukunze ubundi kera iyo uri gusoma ibyanditswe bigiye usanga barakundaga kuvuga ngo Imana itegeko rero yaratanze yarahaye abantu gukundana nk'uko nkaba nakunda mugenzi wanjye nkanjye ubwanjye ni ukuvuga ngo nicyo cyari igipimo cyo ku rwego rwo hejuru cy'urukundo cyari gihari icyo gihe ariko umwami Yesu aje arabwira ngo mbahaye itegeko rishya itegeko rishya mbazaniye ni uko noneho mukwiriye gukundana nk'uko njye nabakunze mbere abantu cyari nk'uko bityo ikintu ntakiha sinari kukiguha akaba ari yapoje ikintu ntakiha niyo mpamvu no guhana niko bahanaga niba nkuyemo ijisho nanjye baramuramo irindi ni muri iyo relationship ariko nk'uko mwene data bivuze urukundo Imana yatweretse yadukunze turi abanzi hari gusoma Kolosayi nijoro hari kuvuga ngo ahantu Pawulo avuga ngo twitwara abanzi b'Imana kubw'imitima cyangwa se mu mitima yacu no kubw'imirimo mibi rwose urimo urabyumva uko rero Kristo twege Imana tugaragarije urukundo rwayo nta kintu na kimwe cyiza itubonamo hari ukuntu tuvuga Imana twigeze kwivugaho ubushize tuvuga ati Imana ishimwe ko hari ikintu yatubonyemo irangi nta cyari gihari ntacyo yari yaratubonyemo rwose ahubwo kuko ari yo ariko iteye yatugiriye imbabazi noneho kandi iyo yari yifitiyemo icyizere cyo ufite ubushobozi bwo kutugeza kubo yumva yifuza ko twaba tugakora n'ibyo yifuza ko twakora itugabira n'uwo murimo ariko n'ubundi n'umurimo yatugabiye nk'uko twigeze kubiganiraho turimo turiga ntabwo ari twe tuwukora mu by'ukuri niba ukorera muri twebwe sibyo ni n'imirimo yateganyije kera niyo tugenderamo gusa nta bindi bintu tuba dukoze burya urumva rero urwo rukundo rw'Imana ni urwo rukundo rwaje rutandukanye bumeze igipimo ndeberaho ubu nshobora gutanga ubuzima bwanjye ku bwawe ubundi hari n'umuntu wigeze kwigisha avuga ati abantu bazi icyo Yohana 3:16 bivuga ijambo rihavuga ariko ngo ntabwo bazi ijambo riri mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3 nabwo umurongo wa 16 reka mpashake ndebe ko tuhasome tusome ibihari urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 16 haravuga ngo iki nicyo kitumenyesha urukundo icyo ari cyo nuko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu natwe ikidukwiriye nuko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene data mu yandi magambo nibyo twavugaga igipimo twarakibonye ni urukundo Kristo yadukunze iyo rero rumaze kutugeramo imbabazi ni kwa kundi ijambo ry'Imana rivuga ngo tugire umutima uri muri Kristo Yesu iyo umaze guhishurirwa ibintu Kristo yagukoreye uko wari uri amakuru nyayo ukayahabwa ugahabwa uko wari uri ukamenya ububi bwawe ukamenya ubugome bwawe wari ufite ukamenya urwego Imana yaje kugukirizaho uko wari umeze nta yindi reflex ugira nawe ni ukwereka abandi izo mbabazi wagiriwe ni nayo mpamvu dusabwa nyine gukundana nk'uko Kristo yadukunze atari nk'uko twikunda oya ni nk'uko umwami Yesu yadukunze hejuru y'ibyo ngibyo tukanababarira abantu nk'uko umwami Yesu yatubabariye reka nkwereke ikintu gikomeye tujya dukora umuntu agukorera ikintu ukanga kumubabarira ariko ubundi reka mbabwire ibintu tuba dukora ukanga kumubabarira iyo twamaze kubabarira mwene data
tuba tubwiye umwami Yesu ko igitambo yatanze kidahagije. nkaho watatuye ubu umubwira ngo nibyo, hari ibyo wakoze warambabariye cyangwa wababariye abantu bose, ariko ntabwo bihagije. Umuntu akwiriye gukomeza guhanura rwose. nicyo bivuga kwanga kubabarira. Uyu muntu akwiriye gukozwa ubundi buretwa kugira ngo yakire imbabazi z'Imana, kugira ngo abashe kwishyura umwenda runaka ndimo. Ni ukuvuga ngo ku musaraba umwami Yesu icyo yakoze ni uko Imana yaduhariye imyenda yacu. Mbega twebwe akenshi umuntu atureba tuba wamugani Yesu ugeze gucira abantu, avuga umuntu wari urimo umwenda w'amatara 10,000. Exactement. Hanyuma shebuja abonye adashoboye kwishyura aravuga ati ndaguhariye ntuzananyishyure. Hanyuma uwo muntu arasohoka abona umurimo 100. Donc 100 ni inshuro 100 mo y'uwo yari abereyemo shebuja. Aramubwira ati nyishyura. Undi arabwira ati ntayo mfite ariko nanjye nyihanga amusosora imbabarira mugenzi. Hanyuma uwo aramucakira arabyanga, aravuga ati nibagufate bakujyane mu nzu y'imbohe, uzasohokamo hano ari uko umaze kwishyura. Hanyuma rero ibyo yakoze abagaragu bagenzi be barabibona, barangije bajya kubibwira uwamubabariye. Wandi umubariye umwenda ngo atari kuzapfa yishyuye. Uwe yababariwe, uwe yababariwe yari umwenda atari kuzigira yishyura. Byibuze uwo nguwo wari ufite 100 yashobora kuzagerageza, ariko w'ibihumbi 10. Amatarano ntabwo ari ikintu kiri aho ngaho gutyo gusa. Itarano rimwe yasone umwe, itarano rimwe byari igihembo cy'abakozi bashobora gukora imyaka 20. Umunsi Yesu yiri gusoma wa mugani yavuze, yavugaga ko ahemba abantu denari. Idenari yo rimwe byari igihembo cy'umukozi ku munsi, sibyo? Ubwo no kuvuga ngo nyuma y'umwaka ashobora kubona amadenari 300 wenda. Nyuma y'imyaka 20 ubwo yashobora kuba afite amadenari angahe? 600. Yego, itarano rimwe ringana amadenari 600. Noneho wari mu mwenda wa divi, n'umwenda utakwishyura, n'umwenda utakishyura. Undi akurimo 100, yakorera iminsi 100 akakwishyura. Umwenda twari tubereyemo Imana ugereranywa n'uwo mwenda ukomeye uwo muntu yari afite atashobora kwishyura shebuja. Kuduha Kristo tutamusabye, tutamusengeye, kuko twebwe ijambo ry'Imana riduhamya ko turi babi. Hejuru yo kuba turi babi nta gushaka Imana dufite muri twebwe, nta n'ubwo byari kudukundira gushaka gukora icyiza icyo ari cyo cyose. Iyo niyo kamere y'umuntu utarakizwa. Na kakanu gato wumva ko gushaka Imana katangira kwaka muri wowe, ni umwuka wera wakugezeho. Ni Imana ikazana. Ni nabyo Yesu yavugaga ati ntabwo niba atera gukunda no gukora ibyo yishimye, ngo noneho nta n'ushobora kuzaho undi atari data. Hanyuma Pawulo arabyandika ari kuyandikira Abaroma, arababwira ngo imbabazi z'Imana, izo mbabazi z'Imana nizo zereza umuntu kwihana. Mu yandi magambo, no gushaka Imana no gutekereza ko twajya kwiyunga nabyo ntabyo twari tuzi, ntabyo twari dufite. Hanyuma umwami Imana kubw'imbabazi nyinshi afite n'urukundo yanga kutubona turimbuka. Arangije aravuga ngo njyewe ngiye kubakorera ikintu, nimwizeye nzabaha imbabazi ziteka ryose. Nta n'ikindi ndi bubasabe, simbasaba kwikwashagura, simbasaba kuza kugira gute. Ikintu kimwe ni ukwemera ko mufite ikibazo, mwarangira mugahindukirira uwababambiye Golgotha. Imana ishimwe. Ibikora rero ari nta muntu uyigiriye inama, wenteriveningi, ntawo mu bwenge bw'isi, ntawe ukomeye, ntawe woroheje, irabikora, irabisohoza. Yo ubwayo byari byo yari yitekerereje kubw'urukundo idukunda. Hanyuma iyo rero tumaze kugerwamo n'uyu mucyo w'ubutumwa bwiza ukatugeraho tugaharirwa imyenda, iyo wamaze kubimenya ukamenya urwo rwego wari uri kure
niyo neza Imana yakugiriye ikakuzana ikakuhishurira ahantu hari isoko y'imbabazi dudubiza n'amaraso y'umwami kugira ngo wogemo ubabarirwe, ikakuvana mu cyiciro cy'abanzi b'Imana ikakwinjiza mu rugo ku buntu ntacyo utanze. Bimwe Yesaya yaprofesayinze, abafite inyota nimuze munywe murye mudatanze ifeza n'izahabu bitangirwa ubuntu. Warangiza wowe hakagira umuntu ugufata akagucumura akantu gato, warangiza ukakagira big deal ukanga kumubabarira. Ni nko kujya kubwira Yesu aturiya we ibintu hari ikindi yakizwa n'igitambo cyawe wongeyeho ibintu wakoze ntabwo bihagije. Kandi umwami Yesu we abambwa ku musaraba ku bwacu, we hari ikintu ubundi abantu bumve, abantu bize ibintu by'amategeko nibo babyumva. Systeme judiciaire uko imeze, icyaha gihanwa akenshi uburemere bw'icyaha buza bitewe n'umuntu wacumuyeho. Yewe ndamutse mfashe ihene nkayica ari yanjye nta n'umuntu mbaza, ariya Saviye nkayiba nkayica, barambwira ati wakoze amakosa, simbuza indi hene. Ariko nishe umuntu igihano cyanjye mpabwa kiba kirenze icyo, bagukatira burundu gusa bitewe na keze, niba wamwishe utabishakaga bakatira imyaka mikeya, ariko igihano uhabwa kubw'umuntu ukora ubuzima bw'umuntu kirihe. Urumva ko igihano tugenda duhabwa kigenda kiba proportionnel n'icyo twacumuyeho. Noneho rero njyewe iyo nkoze icyaha nicyo itegeko ry'Imana, noneho ncumuye ku Mana. Iyi Mana ni itano n'iteka ryose, bityo n'igihano iri buduhe n'icyiteka ryose. Urimo urabyumva? Noneho yo irakubwiye ngo umwenda wari umfitiye ndawishyuye muri Kristo Yesu. Niba wemeye ko wari uwundimo koko, ndawishyura muri Kristo Yesu niwizera igitambo natanze. Hanyuma hakaza mwene data wancumuyeho, njyewe aho kugira ngo mwereke rwa rukundo nanjye neretswe, aho nkamubwira nti umva nta naho tuzongera guhurira. Umwami Yesu rero adupfira, ikintu yaje kuvuga ni iki ngiki muri bwa mugani w'umusamariya. Umusamariya mwiza usanze wa muntu, ntabwo ari twashaka kuvuga uriya mugani. Umusamariya mwiza wasanze wa muntu yaguye mu nzira. Uriya musamariya yaramuteruye aramujyana amugeza kuri auberge. Arangije aravuga ati nimufate mu taking care, ngaya amadenari 2 ndayasize marishimye. Hagira n'icyo ashobora kuba azabatwara kiri hejuru kizarenga ibisize, yego nabyo muzabimbaze nzabyishyura. Umwami Yesu adupfira ku musaraba n'ibyo yatubwiriye, yaravuze ngo umwenda wose mufitiye Imana n'umwenda wose mugenzi wawe agufitiye nyigo uzazo wumbaza mureke uzazo yego uwo dufitiye Imana n'uwo dufitiye mugenzi cyangwa n'uwo mugenzi wacu adufitiye niwe tugomba kubaza, ariko mugenzi wacu tukamwihorera. Igitambo atanze Golgotha nicyo tuvuga. Mu yandi magambo, iyo nanze kubabarira mugenzi wanjye, mba ngiye kumubwira ngo ibintu wakoze ntabwo bihagije, kandi iyo ni blasphemy, ugutuka Imana. Kuko igitambo, ijambo ry'Imana ribihamya ko igitambo Umwami Yesu yatanze gihagije rwose. Amaraso ye kuwo ari we wese, amaraso ye abasha kugira iburasirazuba bw'isi, abasha ku muntu uwo ari we wese, abasha gukavaringa ibyaha no kubabarira ibyaha bya buri wese. Imbabazi z'Imana zirareshya ku muntu uwo ari we wese. Kandi kubera ko yari Imana, ari amaraso y'Imana, Kristo akaba afite igiciro kirenze ibintu byose biriho uko wabiteranye, aho byagera. Mbega uramutse ufashe ugafata nk'umuntu ushyize kuri balance ku munzani, ugashyira ibyaremwe byose ku gice kimwe n'Umwami Yesu ukamushyira ku kindi, umunzani wamanuka hano. Umwami Yesu nibyo, Umwami Yesu we ibye yamanuka, ibindi bikazamuka. Yes, kubera ko amaraso ye arusha agaciro ibintu byose biriho, kuko ni Imana.
Imana ihimbazwe. niyo mpamvu afite ubushobozi bwo kubabarira ababayeho kera, abariho ubu ndetse n'abazaza. Mbega buri muntu wese ashobora kubabarirwa kubw'umwami Yesu. Iyo rero nanze kwereka mugenzi wanjye urwo rukundo, mba ndimo ndapfobya icyo gitambo, kandi ugipfobya no ku buzima bwawe, kubera yuko burya Imana ni ukuvuga ngo Imana ifite ubutabera bukomeye cyane. nawe uzavuga ngo Imana kumpumya igihumbi no kubona umwe ntishobora kuza ngo ujye muri diro zo kujya kuburana n'abatabona. Imana yishimira gufata umuntu umwe ubona ikamwambukisha abantu impumyi igihumbi, kuko izi neza ko ubona abasha kurandata iki? Yarandata kurandata impumyi. Bivuze iki? Kuri za mbabazi ni wowe ubona, ni wowe ukwiriye kurandata iki? Sindi mpumyi. None wabonye impumyi uraziretse, uzihirikiye mu muhanda wowe, kandi wowe nawe waragiriwe ubuntu, wari impumyi nawe nkabo, urahumurwa. None Imana irakubwiye ati rero niyo mpamvu uri Imana yishimira gukoresha umuntu umwe uri qualified ikabakirisha igihugu, kubera ko ntabwo iri buze ku irespectinga ko wa wundi ubona yamukirisha abantu benshi batabona. Kandi koko nibyo, iri sofi yo kujya imbere y'abantu 100 batabona, ugafata umwe akagufataho gusa ukaba wabazengurutsa Kigali umunsi wose. None umubona abasha kurandata iki? Abatabona ibihumbi akabirika, akabakura mu rwobo, akabakiza. Niyo mpamvu Imana ibamo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Imana ibivuze ikintu gikomeye. Imana ibivuze ngo mugire mentalite, ni musingire imbabazi z'Imana mu mitima yanyu, mwumve ubugari bwayo n'ubuhangange bwayo n'urukundo rwayo rwire muri ako. Utekereza Imana yagukunze igatanga ubugingo bwayo ku bwawe utarakabaho ngo ukore icyiza cyangwa ikibi. Berega buriya rukundo utangira kubara akawunta y'umwami igihe twizereye hose kwita aho biba bigiye kudutera ubwibone bw'abafarisayo. Ni ukuvuga ngo imbabazi z'Imana n'urukundo rwayo no gukiranuka kwayo, iyo tubibaze duhereye hirya, iyo tubibaze duhereye ku mirimo, hamagara bifu ntabwo mari jyewe, tugomba kuzibara guhera igihe isi itarashyirwaho imfatiro. Iyo gahunda iyo tutangiye gukawutinga agakiza n'imbabazi z'Imana duhereye igihe twamenye ibya Yesu, bituremera umutima wa gifarisayo n'ubwibone ngo twege ntitumeze nk'abariye. Ariko iyo umenye imbabazi z'Imana n'urukundo rwayo no gukiranuka kwayo, ko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwawe, n'umubyeyi wakubyaye atarabaho na sogokuruza wawe atarabaho, ikaguha imbabazi, igitambo cy'agakiza kikaringanizwa na sogokuruza wawe atarabaho, ukabyumviraho, imbabazi ziragwira ku bataramenya ukuri. Ni nacyo ni naho hantu ubutumwa bwiza ni naho hantu bushingiye. Ni uko umuntu yireba kuko Imana imubona. Donc bushingiye ku guhishurirwa ububi bwawe, bushingiye ku guhishurirwa itandukaniro riri hagati yawe n'Imana. Ni ukuvuga ngo bishingiye ku guhishurirwa uburyo uri mubi, uburyo wari umugome, uburyo wari umwanzi w'Imana, no guhishurirwa gukiranuka n'ubutabera bw'Imana. Haleluya. Iyo wabimenye, ntushobora kwiyemera, ntushobora kwiyumva, ntushobora gutekereza ko hari ikintu runaka abandi bagaragaje wowe utari ufite. Ntabwo bishoboka, kuko ubona ko wari mubi rwose. Kandi iyo process ntabwo igihagarara,
niyo tumaze gukira nk'uko twigeze kubivuga ubushize ko ikimenyetso kigaragaza umuntu umaze gukura mu buryo bw'umwuka ni uko arushaho kumenya ububi bwe akarushaho kumenya kwera kw'Imana. mpamvu urukundo muri we ruragwira ruba rwinshi. Kumenya, iyo umaze kumenya ngo umwenda ukuringa dawuni uca bugufi, uravuga uti ndatangaye. hari umugabo nubwo ubona ubugari bw'Imana, uburyo Imana isanga yarashyizwe muri bogisi z'abantu, mbese Imana ikagerageza kuringanizwa n'imyumvire y'abantu. Iyo uhishurirwa urukundo rw'Imana ubona ukuntu Imana ari ngari, itabarizwa mu by'abantu. Imana yagutse none uko mu Mana muri wowe ugaca bugufi kumva urakuringa. ari umugabo nashaka kuvugaho. Uyu mugabo watangije reformation, uyu nguyu Martin Luther w'Umudage, cyangwa n'ubushize twamuvuzeho ukuntu uyu mugabo hari ikintu kimwe yari yarahishuriwe, kuko ubundi bavuga amateka avuga ko ise yamujyanye kwiga mu ishuri ry'amategeko, kuko muri icyo gihe umuntu wabaga warize amategeko niwe wabaga usa naho ari umuntu uri ku rwego rwiza, donc ashobora kubona income, ashobora kubona amafaranga. Hanyuma ari mu ishuri ry'amategeko ngo umunsi umwe yari atashye agiye iwabo, ageze mu nzira hagwa imvura n'umuyaga n'inkuba ziteye ubwoba. Agira ubwoba, arangije aravuga, kuko urumva nawe iki gihe yari icyo gihe atabaza mu mutagatifu bita Saint Anne. Aravuga ngo nunkiza nzajya mu bihaye Imana, nzajya mu bamonka. Hanyuma abona avuye aho hantu amahoro, agera mu rugo ahita akanseringa kujya gukomeza amategeko, ishuri ry'amategeko, ahubwo yinjira mu bihaye Imana, mu bafurere bita muri monasteri, mu bo bita ba Augustinian. Donc kwa kundi muri Katolike baba bafite imiryango itandukanye. Hanyuma rero agezemo, kubera ukuntu yari yarize amategeko yabashije guhishurirwa, donc akajya areba akumva Imana ivuga no kwera kwayo na justice yayo, akumva birenze ibyo ashobora gukora. Iyo byatumaga ngo iyo yabaga arimo arajya muri kwa kundi bajya gusaba penitensiya, mu gihe abandi bashaka kujyayo bakikozayo, we yamaragamo nk'amasaha abiri, kuko yarushagaho kwibonamo ibibi, yitegereje Imana no kwera kwayo, akurikije uko ibyanditswe bivuga, akareba n'uko ari we yabonaga umunyabyaha, yibonaga ibyaha ku rwego rwo hejuru, ku buryo yashobora kumara amasaha abiri n'amasaha atatu ntiyasingiraga icyamukiza ubwo bunyabyaha, akabona we ni umunyabyaha, none akamaramo igihe arimo yatura buri kantu. Donc umva yari conscience y'ubunyabyaha bwe, ari na conscience noneho gukiranuka kw'Imana. Noneho ngo yamara gusohoka, yagera hanze avuye muri penitensiya, akumva akumva araruhutse, ariko kumva igitekerezo kibi kimujeho, agahita yongera agahunga mu maso, kuko amenye ko yongeye kwandura. Buriya no kumujyana kumwohereza kwiga byari kugira ngo bimere batekereza ko bishobora kumufasha akaba muzima, ariko icyatumaga amera gutyo ni ukubera ko yari yaragize conscience y'uburyo Imana yera, akurikije uko yayivugaga mu byanditswe byera, nawe ubwe akireba ubunyabyaha bwe. Hanyuma ngo hari igihe bigeze kumubaza ngo ariko ngo Imana ngo urayikunda, aravuga ati rimwe ndayikunda ariko ubundi ndayanga, kubera ko ibintu nsaba gukora ntabwo nabishobora, nta mbaraga zabyo mfite, ntabwo binkundira. Nkibaza rero Imana iza ishaka gusarura itabi. Nuko yajyaga avuga kugeza umunsi yayibonaga nk'umugaragu mubi. Umunsi yahawe ubupadiri, urabona niba bwawe ubupadiri, habaho umunsi ukurikiyeho ugasoma misa yawe ya mbere. Uwo munsi noneho abantu baraje na se na famiye, noneho iraza na papa nubwo atari yarabyumvishe, avuga ati ariko byibuze ati Kristo ubu ngubu ndi fieri, umwana wanjye ubwo abaye umupadiri, ibintu ni sawa cyane. Bageze mu gihe bakunda kwita igihe cya consecration, igihe bazamura umugati. Kiriya gihe padiri iyo ari kuvuga, bavuga ko kiriya gihe aribwo uriya mugati uva kuba umugati aho ugahinduka umubiri wa Kristo. Ari kuwufata rero kwa kundi avuga, ari kuvuga asubiramo ya magambo, agiye kuzamura yibuka uburyo umubiri afite, icyo afite mu ntoki ari umubiri w'Imana, yibuka ko we ari umunyabyaha. Mu kuzamura aho kundi bazamura biramunanira,
biramunanira kuko yumvaga asa nabi adakwiriye gufata wa mugati. Arangije awutaho ngaho aragenda. Na misa ye ya mbere ntiyayisoma, abandi nibo bayirangije. Kubera iki? Yari yagize iryo hishurirwa ryo kumenya ngo ububi bwe ni bwinshi, ariko gukiranuka kw'Imana ko kurerenze. Noneho rero icyo gihe agiye kwiga, ntabwo agiye kwigisha muri ya universite ya Wittenberg, yigishaga abantu ibitabo, donc ko bafata Zaburi n'ibindi. Biza kuza kugera ahantu rero arimo arasoma igitabo cy'Abaroma, hagaze ahantu ku munara arimo arakimeditaho. Amedita ageze kuri iki gice cya mbere, umurongo wa 16 wombi twasomye, aravuga ngo reka ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha wizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki, kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa, guheshwa no kwizera, kandi guheshwa no kwizera ugakomezwa nako, nk'uko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Asomye iri jambo niho yahishuriwe ko kwa gukiranuka yashatse iminsi yose watabasha kugeraho kwabonetse, kandi kuzanywa no kwizera igikorwa Umwami Yesu yakoreye Golgotha. Kandi ugakomezwa n'icyo gikorwa, yego, cyo kwizera. Ubwe muri note yiwe yanditse, ibyo yandikaga yaravuze ngo uwo munsi ngo yumvisha ari nkaho bafunguye amarembo y'ijuru abasha kwinjira. Imana ishimwe. Impamvu rero namutanzeho urugero ni uko yahishuriwe, n'impamvu wumvisha yarakoze ataruhuka, akarwanya inyigisho zindi zose zazanaga gushaka gukizwa umuntu. Hari ibyo akoze, hari ibyo atanze, n'izo nyigisho zose ni ukubera ko yavugaga yuko ari ugupfobya igikorwa Imana yakoze. Byatumye ahaguruka yemera gucibwa, kuko kiriya gihe ubundi barakwexcommuniaga bikomeye, kandi babaye n'igiciro, kandi iyo bagubaye igiciro wabaye igicibwa bashoboraga kukwica, bari bemeye kukwica. Abambere ba John Huss nuko bari barabishe, ba Knox nuko bari barabagenze, ba William Tyndale nuko byari bimeze. Nawe yarazi neza ko ari muri iyo risk, ariko ukagira opposition y'icyo gihe. Ariko icyo yavugaga ko we conscience ye iri bound ku byanditswe byera. Mu gihe bitameze bityo umuntu ari kumubwira ibintu bitavuye ku byanditswe byera adashobora kubyemera, kugeza ubwo byakwiriye mu bantu protestantisme iramamara. Ibyo rero twabivuze duhereye ko impamvu muri kubona muri iyi minsi dufite ikibazo gikomeye cy'ibi bintu by'ivugabutumwa n'ubutumwa bwiza bw'Umwami Yesu, abantu bakemera guhara ibintu byabo byose ku bw'ubutumwa, ni uko batumva ibyo. Ntabwo bahishuriwe icyo kintu bahawe ukuntu kingana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, wa mutima wavugaga wo muri Kristo Yesu ngo usingire icyagukijije, kuko profondeur yabyo, kuko baramutse babyumvise bashaka ko buri muntu wese uriho amenya icyamukiza nkuko nabo bakimenye. Noneho bakemera kuba bashobora kuba bareka ibyabo, bazamuka imisozi n'udusozi, bakambuka inyanja bakajya mu mashyamba, na bya bihugu dutinya twabijyamo, aho kugira ngo abantu barimuke batamenya urukundo rw'Imana. Kuko nasanze hari ikintu nabonye, kubaho utamenya urukundo rw'Imana ntabwo uba warigeze ubaho mu by'ukuri. Kudahishurirwa Imana no kugira neza kwayo biba bisa nkaho wabaye ku isi ariko utarigeze ubaho. Umwuzuro wo kubaho kuzuye uri mu kumenya ukuri. Iyo uriho uzi ukuri, ibintu byose ubibona mu ndorerwamo zabyo. Ibintu bitekerezwa nk'ibikomplika abantu ntabwo bikomplitse. Ubuzima, imibereho itandukanye, hari igikomplitse n'ibitekerezo bidasobanutse. Ariko iyo umucyo w'Imana iguhaye ukuri k'ubuzima, kandi ukuri k'ubuzima n'imibereho guturuka ku ijambo ry'Imana. Imana iha ibintu umucyo, ibintu ukabibonaho uko biri,
ukabaho wuzuye ari nta deni ufitiye isi nta n'ideni ufitiye abantu n'ibintu ugenda wemye kuko ubusobanutse muri wowe. muri Samweli wa mbere hari ijambo rikomeye mu 25 wa kabiri wa mbere ibice 2 aravuga ngo ni igihe abana ba Eli bakoraga amahano akomeye cyane. Noneho umurongo wa 25 ngo umuntu nacumura ku wundi Imana izamucira urubanza. Kumva iyo umuntu acumuye ku wundi ngo Imana ibasha kumucira urubanza. Ariko ikintu gikomeye ngo ariko se umuntu nacumura ku Uwiteka ninde uzamumwitwariraho. Ariko kumva ngo ariko se umuntu nacumura ku Uwiteka ninde uzamumwitwariraho. Ni ukuvuga ngo wacumuye kuri Eme namukwitwariraho nkagenda nkavuga nti mu yandi magambo najya kumugusabira imbabazi najya kwiyungiraho wamukuriye ikosa rikomeye nkabanza nkagenda nkamaza nkumucurura nkamukwitwariraho kuko wacumuye ku muntu Imana ikabasha kugucira urubanza mu rwego. Ngo ariko se umuntu nashobora kuwiteka ninde uzamumwitwariraho ninde uzitwarira undi kuwiteka. Iyo umuntu acumuye ku wundi umuntu wabasha kwitwarira ku wundi. Ariko se umuntu nacumura ku Mana ninde uzamumwitwariraho. N'impamvu naguciye mu ijambo nuko buri muntu wese ahava akagera afite ikibazo imbere y'Imana araje. Kabiri nta n'ikintu kiriho twabona twatanga cyatwitwariraho kuko Imana ibyo yemera ibitambo byera kandi yaba ari umuntu ndetse n'ibindi byose biriho byo biranduye. Ntabwo rero wabasha kubona uko ujya kwitwara. Icya gatatu ni nabyo nyakunda kubwira abantu nkabwira ngo kubera ibyo nta muntu ubundi wemerewe kujya guhagarara imbere y'Imana yibwira ngo Mana mbabarira. Iryo ni ikosa kandi ijambo rivuga ngo ikosa umuntu yacumuye ku wundi Imana izamucira urubanza. Atari ko se umuntu nacumura ku Uwiteka ninde uzamumwitwa ninde uzamugira imbere y'Imana kumusabira imbabazi. Noneho n'ikindi ninde uzamureportinga. Imana yatanze itegeko Abaheburayo yarabivuze aravuga ngo kugira ngo habeho kubabarirwa hagomba kugira amaraso ameneka kugira ngo imbabazi ziboneke. Imana iravuga ngo kandi ubugingo bukora ibyaha ariko buzapfa. Mu yandi magambo ntushobora kujya guhagarara imbere y'Imana nta maraso ujyanye. Ntibishoboka. Kandi kuko ubugingo bwanjye aribwo bwacumuye ntabwo nabasha kujya gusaba izindi mbabazi. Birasaba ko mpfa uko byagenda kose. N'uwangirayo deja no kubanza gutanga demande ye ntabwo byaba byemewe. Ko umuntu agira undi kumana. Oya ntibyaba binemewe kuko nawe afite icyo kibazo. Urakoze ni nawe afite icyo kibazo twariraho imbere y'Uwiteka. Urumva kubivuga nawe afite ikibazo. Hari question mark. Nta muntu wemererwa kujya rero guhagarara imbere y'Imana yibwire ngo Mana mbabarira. Icyo nicyo ubundi kuba twebwe twakiriye umwami Yesu cyangwa turi muri Kristo Yesu mbasha kuba hari ibiri kunanira nkaba najya imbere y'Imana nkayibwira ni Imana hari ahantu numva ngifite intege nke nshoboza kugira ngo mbashe nabyo kubinesha. Nta yindi mpamvu nemere kujya kuvuga ibyo bintu nuko ari amaraso yamenye. Amen. Ari amaraso ya Yesu. Ubwo warangije guhabwa imbabazi. Icyo ngewe mba ndi gukora icyo mba ndi gukora kuvugisha ibyo vuba. Amen. Icyo mba ndi gukora ni ukwanolojinga ikibazo mfite nta kindi kuko ijambo ry'Imana ryo riri clear kuko tugeze kubivuga ubushize ko umwami Imana ari we utubashije niwe udutera izo mbaraga nk'uko twabivuze. Uyu munsi rero ndimo ndasoma iyi Zaburi ya 91 nubwo hari abantu tugiye dusoma ijambo ry'Imana wumva abenshi ntabwo batekereza ko ubutumwa bwiza buri ahantu hose. Hari uwambaye atari ko umuntu yabwiriza ubutumwa bwiza akoresheje igice oya rya kera niyo gusa ni kuko buri isezerano rishya nta kintu gishya rifite. Imana rero niyo itubwira uburyo izajya
idukiza ngo igiteye ubwoba cya nijoro ngo cyangwa umwambi ugenda ku manywa cyangwa mugiga cyangwa kurimbura gutsemba muri Zaburi ya 91. Ibyo byose data twese uri mu ijuru nituba ngo mu mababa niko ijambo rivuga ritangira ngo uba mu rwisho rw'isumba byose azahaba mu gicucu cy'ishobora byose. Mu yandi magambo imbaraga zo kunesha niyo zirimo. Icyo idukorera nuko iyo tuyigiye imbere twa knowledge icyo kibazo dufite izana umucyo. Yamara kuzana umucyo aribyo bita kumenya tukaba delivery ko Yesu yarabivuze ukabaturwa nta bintu biryo ukabasha ukabasha kunesha bya bindi byose byakunesha ukabasha kunesha bya bindi byose byakunesha niyo ibikora ariko data shi rero ibyo tubivuze tubihereye ko kubwira ijambo bwene data yarasomye ko nta muntu wabasha kwitwarira imbere y'Imana kukwitwa ariko Imana data ishimwe. Amen. Ubwayo yatwiyitwariyeho. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu agakiza katava iburasirazuba cyangwa iburengerazuba. Haleluya. Kava ku Mana data. Hari umuntu wigeze kwandika yitwiyitwarira aravuga ngo God save us from himself, through himself and for himself. Ibyo ntabwo nzi niba byumvikanye. Imana idukiza, donc ikidukiza niyo ubwayo, itwikiza yo ubwayo iko ubwo icyo baba bashaka expressinga ni wa mujinya iratwikiza Zaburi iratwihora. Zaburi yanditse akavuga ngo hari umujinya w'Imana ngo abanyabyaha baziranguza itende ryabo. Ni ukuvuga ngo iki Imana ibidukijije mu by'ukuri. Hanyuma kandi he save us through himself, niyo ubwayo kuko Kristo ni Imana niwe wadukije niyo. Yarangiza kandi he save us for himself kugira ngo noneho tube abayo. Amen. Kugira ngo tube abayo. Uyu ni umushinga wayo bwite. Niyo mpamvu kubushyiraho ikindi kintu ni blasphemy. Kuvuga ngo hari ikindi kintu wakongeraho, kuvuga ngo hari andi makuru, ntacyo. Uyu mushinga w'imbabazi z'Imana ni umushinga wayo bwite, umuntu atagiraho uruhare habe na gatoya. Hari abantu baherutse kumbaza turi gukora ikiganiro cy'ubushize bahora bibaza mu mpamvu duhora tuvuga ngo Imana niyo ikora bino ngo twebwe uruhare rwacu abaruruye. Abantu benshi bakunda kurwana n'icyo kibazo kuko iyo bamwiga babwira ati Imana niyo igukiza ntabwo ari gukiza, ariko kandi ndumva Yona yigeze kubihanura aranga kiza gaturuka ku iteka n'ijambo ry'Imana niryo ribyandika. Ni nayo mpamvu Umwami Yesu yagombye kuza kudukiza ari Imana kugira ngo asohoze icyo cyanditswe kivuga ngo agakiza gaturuka ku iteka. Noneho rero iyo turi kuvuga ibi niyo idukiza, niyo iduha imbaraga, niyo ituneshereza, niyo iturinda kugwa mu cyaha, niyo izaturinda muri uru rugendo turimo kugeza umunsi tuzimurwa. Noneho rero abantu bakibaza abantu rero kubera ko duhora buri gihe cyose dufite iyi tendanse yo gukorera ibintu. Systeme turimo ni systeme igoye. Umuntu agomba gufata ikintu yakoze kula kulipa iyo myumvire ikareretingwa bigahuzwa n'ibintu by'Imana, tugashaka ko n'imbabazi z'Imana tugomba kuzikorera zitwarwa mu myumvire y'abantu ukurikije imyumvire zihabwa umurongo n'imyumvire y'abantu. Kandi Imana y'ikibi dushakaho ni uko iyo tumaze kwizera iduhereza new mindset. New mindset rero cyangwa imitekerereze mishya ikintu ikora ni ukutubwira uburyo bw'ukuri bwa nyabwo umuntu agira gute, umuntu abaho. Ibintu Imana yakoze irabicangura kabisa. Noneho rero ku bantu bamaze iminsi bibaza icyo kibazo bakitubaza cyangwa bakigiraho ikibazo, twebwe uruhare rwacu ni rumwe, ni ukwemera ibyo. Ni rwo ruhare, reka tubyemere ko ni rwo ruhare kuko nanone ntabwo turi amarobo. Ni rwo ruhare Imana idupresenta ibintu byose yakoze. Uruhare rwacu ni ukuvuga ati yes, irakubwira uti mwega mufite ikibazo. Kandi nabwo ariko Imana ihimbazwe we na za tools ugiye gukoresha wemere nazo bizaje. Erega n'ukwizera ni kugira ngo wirate yirate Uwiteka muri Kristo Yesu. Amen.
ni ukuvuga ngo ibintu byose kuko imana iyo umaze kubyemera usanga nabyo utara kuko hari ikintu nahoze kare nahoze ntekereza rero n'imana ibwira Zerubabeli si kubw'amaboko n'imbaraga za Zerubabeli ahubwo ni kubw'umwuka Zerubabeli we ushaka kubaka urusengero si kubw'amaboko n'imbaraga za Zerubabeli yego kubita hasi cyane byo ntabwo bishoboka na Dawidi yashatse kurwubaka birangije aramubwira ati nono ntabwo warwubaka ahubwo iravuga ngo jyewe hari uwo nzatoranya uzarwubaka na Mose ntiyarwubatse gutyo gusa yaramubwiye ngo ngwino nkwereke igishushanyo cy'ibyo mu ijuru nakoze njyewe Uwiteka noneho wowe uzi ubikorere implementation inangije irashyiraho abarwubaka ihereza abantu ubwenge bwo kubikora yishyiraho ubwenge twebwe uruhare rwacu response yacu ni ukumvira ni obedience ni ukumvira ariko kandi wumvira ibyo yakoze ntabwo ushaka ibintu wowe ubwawe ngo urangize uvuge ngo ngiye kumvira ibi niyo mpamvu itubwira kuza kurya ku ijambo ryacu ni nayo mpamvu Pawulo aduhereza exaltation yo kuvuga ngo nitushakashaka ibyo twamenya ibyo umwami Imana agize gute ashima ni icyo ngicyo duhamagariwe ariko kugira ngo uwirata ntazagire ikindi kintu yirata usibye Uwiteka gusa kugira ngo uwirata yirata Uwiteka ni ibintu biryoshye cyane ni ibintu bikomeye Imana ishimwe wishurira urukundo rw'Imana kugira ngo ahari buri muntu wese amenye imbabazi z'Umukiza